Sha umwana wipfana abantu ngo ntawagusuye wabyaye. Muri twari wigeze gutera inda? Vumiriya ngo nararwaye ntawangezeho, hari ugushinzwe. Harivuga ngo ni njyewe ukomeretsa, ni nanjye womora. Nabisomye muri Bibiliya, itakomoye ntawe ushobora kukomora. Iyo ni serumu abashumba tugira hafi yo gutera abazahaye, tuhita tuyigucomekamo yo mu mwuka nyine. Paracetamol ivuga ngo kurira kwarara umuntu bwa kimpundu, tukagukubita. Tugira na za kwaritemu ku bantu bagize umuriro mwinshi wo mu mwuka, bivuga ngo mu gicuku cyanyu nonaha ndashyira mu mahoro wabacurira ngo biremwe. Dore imiti Kristo yadusigiye.